mubona nokuvuga ngo abyuka agenda anije arara ku gasozi ntaze hitumubone utube twana mufasha no kubya twagira ngo tumwiteho ariko nkaho tumuboneye ndumva twamukora ubuvugizi tukamwiyegereza ariko nka leta nayo kagira icyo yadufashaho bakabana muvuza bakagira icyo bamumarira mu gihe abanyarwanda bakangurirwa kubaho ubuzima bwiza bwuje isuku muri iki gihe si kenshi wabona umunyarwanda ukirwara amavunja nubwo bwose usanga abanyarwanda bakunda kubaho ubuzima bwuje isuku hari ingo nyinshi usanga zikirangwamo umwanda uyu mwanda ushaka kwinkomoka y'indwara y'amavunja BTN TV yatembere mu karere ka Ruhango mu mudugudu wa Mabira mu kagari ka Nyamagana tuhasanga umuryango ugarijwe n'indwara y'amavunja ni umuryango ugizwe n'umugore hamwe n'abana be babiri bigaragara ko basabiswe n'amavunja mu gushaka kumenya ikibitera twegere bamwe mu baturanyi babo badutangaza ko bishoboka kubiterwa n'ikibazo cy'ubukene ndetse n'umwanda uretse kandi n'abavuga ko imubyeyi bafite ikibazo cyo mu mutwe nitumubona nokuvuga ngo abyuka agenda anije arara ku gasozi ntaze nitumubone utube twana mufasha no kubya twagira ngo tumwiteho ariko nkaho tumuboneye ndumva twamukora ubuvugizi tukamwiyegereza ariko nka leta nayo kagira icyo yadufashaho bakabana muvuza bakagira icyo bamumarira n'ubukene burimo Bona ni kibazo cy'ubukene burimo? Burukene burimo rwose. Gute bibitubwire. Ubukene burimo nta shingenye ntacyo afite. Nuko byuka agenda kuriya na mama we nawe ntishoboye. Nawe ni umuntu ukwiye gufashwa nawe. Bari abana no kuvuga ngo babajyanye nawe. Na nyirakuru yahaba akaba yamufasha ariko nyirakuru nayo kubera ko bahurira muri ranzu inzimwe ugiye kureba uko twamwitaho. Tumufashe mubwe tumuhandure. Ariko na leta yibwa yadufasha kugira ngo nayo yadufasha ashobora kuba yaba narwaye bakagenda icyo bamufashaho kugira ngo bamujyane no kwa muganga barebe ko ari ikibazo kindi afite kiremereye mu mutwe we n'ubukene nabwo ari giye gutera kwiheba bugatera kwiheba ugatera kutiyitaho kandi ntakomeze ntacyo afite na mama umubyara nawe ntacyo afite icyo badufasha nuko bamutufasha agahama nko mu rugo tukamushaka ibyo kurya ari mu rugo noneho bakadufasha kugira ngo bamufashe no kuri mituweli ntayagira kiriya kibazo ahubwo natwe cyatubabaje kirakomeye koko gute muwe buryo none igituma gikomeye nuko barwaye amavunja ariko uko kurwara amavunja tuba twarabigishije tukababwira n'iby'isuku kuko muri karabu isuku n'isukura nibyo twigishaga no kujya nuko twagiye tubabura ariko noneho tumaze kubabonera ubu ngubu haramutse tubonye nk'uburenganzira bujya habona tukabonana n'abisuku n'isukura tukabonana n'abayobozi b'umudugudu twagira icyo twabivugaho biriya byerekeye iby'amavunja tugiye tubigisha uko bakomba kwifata ariko turamutse tubabonye kubera yuko no kuba tubona bameze ukundi mu mutwe tubona twebwe tutabishobora turamutse tutabishoboye twakwitabaza inzego zo hejuru ibi kandi bihurizaho n'umuyobozi w'uyu mudugudu wa Mabera wanatubwiye ko bagerageje kumukora ubuvugizi mu kagari ka Nyamagana ndetse nk'umudugudu bakavuga yuko arimo bashakisha uko bamukorera isuku y'ibanze ndetse bakamwubakira n'ubwiherero dore ko ntabwo bafite inzego z'ubuyobozi twebwe tubari hafi twakigirije ku rwego rw'akagari ubuyobozi dufatana ingamba ko tubafata tukabajyana ku kagari hanyuma tukabageza kuri centre de sante bagahanurwa amavunja babimenye bitewe n'uko ubuzima bwabo ntibirirwa mu mudugudu iyo urebye bazinduka mu gitondo bagenda ubundi bagacurwa n'ijoro saa yine saa tatu iyo operasiyo tuyikoze twarabashatse turababura turanazinduka mu gitondo tuhageze dusanga ntibaharaye aho bamenye amakuru ko twa buyobozi bwahageze bo bashakisha bumva ko wenda bakagira ngo ni n'akandi karengane baracika bamara ukwezi tutabafite mu mudugudu ubwo rero ayo mavunja uko bigaragara bwa mbere abajyanama w'ubuzima barabahanduye bisa naho bicogoye ariko kugeza uyu munsi njyewe sinari ntaramenya ko iyi ndwara y'amavunja yabagejeje ahangaha kuko n'abantu mbona mu giturage bataboneka nk'abanyarwanda twumvaga twabacukurira ubwiherero tukanabububakira nabo bakagira aho baberekeza umwanda no kuri mituweli ntayagira kiriya kibazo ahubwo natwe cyatubabaje kirakomeye koko gute muwe buryo none igituma gikomeye
nuko barwaye amavunja ariko uko kurwara amavunja tuba twarabigishije tukababwira n'iby'isuku kuko muri karabu isuku n'isukura nibyo twigishaga no kujya nuko twagiye tubabura ariko noneho tumaze kubabonera ubu ngubu haramutse tubonye nk'uburenganzira bujya habona tukabonana n'abisuku n'isukura tukabonana n'abayobozi b'umudugudu twagira icyo twabivugaho biriya byerekeye iby'amavunja tugiye tubigisha uko bakomba kwifata ariko turamutse tubabonye kubera yuko no kuba tubona bameze ukundi mu mutwe tubona twebwe tutabishobora turamutse tutabishoboye twakwitabaza inzego zo hejuru. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valence yabwiye BTN TV ko ikibazo cy'umuturage batari bakizi ariko aho bakimenye bohereje ubuyobozi kugira ngo bagikurikirane harebwe icyo yafashwa nk'undi muturage wese ufite ikibazo. Yoroshye ko abaturage bose twamumenye ariko bamumbwiye ku buryo tugomba kurakurikirana ngo tumenye ikibazo cy'inzu abamo igaragara ko ari inzu ishaje nayo sinzi nimba ari icyo mwatubwira kugira ngo nayo turebe nimba ari icyo muri muteganyiriza muri rusange. Birumvikana ko umuturage ufite ikibazo turakurikirana tukareba ikibazo kimeze tukakemura cyaba ari imibereho cyaba ari byose bikwiye mu mibereho myiza aba baturage bavuga yuko nubwo yabafite ikibazo cyo mu mutwe yagakwiye kwitabwaho ndetse agafashwa. Indwara y'amavunja ni indwara ikomoka ku mwanda ariko iyo handu agakoreshwa n'imiti yabugenewe hitawe no ku isuku ashobora gukira burundu. Ubwo BTN TV yakoraga kuri iyi nkuru nibwo haje imodoka kugira ngo bageze ku kigo nderabuzima cya Ruhango kugira ngo bajye kubahandura aya mavunja. Nyamara nubwo twageraga ku bitaro bya Ruhango nibwo twasanze bamaze kuba transferikiza ku bitaro bikuru bya Gitwe. BTN TV, ndi Mahoro Samson, mu karere ka Ruhango.